Aha, reka nongere mbasuhuze rero nshuti bakunzi kandi bene Rubangukanabigwi. Narababwiye nti mwebwe dusangiye isano, dusangiye amaraso adasaza, mwebwe dusangira kumbe imwe ntiducurane. Murabizi ntabwo njya nirirwa mbitindaho cyane, abashyitsi bene Rubangukanabigwi turabahorana, ntimuzajya mubabona mukabona bose bageze kuri kamera ya MC Rubangukanabigwi, mujye mugira muti inkera yaremye kwa Rubangukanabigwi. Ntabwo mba mbabeshya, ni ukuri kw'Imana. Reka rero turi kumwe n'umusore, kandi umusore mubona w'ibituza bitatse ibyuma rutegesha ni Rwakamanzi, ni intego y'amashyengo, umusore w'ibitugu kandi bigari byahetse imitavu. Munyemerere mukeze maze abaramutse kandi mwizihirane. Ndi inkubititsi kuri so nkayisandaza n'uwo nyishanganye nkamushegurana umurego. Ndi ingabo yica ingabire, ngewe baririmba rwa mpambara. Amazina yanjye ni Ishimwe Aime, nkaba rutungukanye inkubito rwa Nkirigira. Niba numvise neza ngo uri rwa Mpambara? Yego rwose. Ariko uwo Mpambara yaje ate? Mpambara yari umugabo afite amateka yihariye cyane anakomeye ndetse. Ashobora kuba ari mwene so ariko. Nta kibazo, nubishaka nabyo tuzabirambura mu kiganiro gitaha. Bene Rubangukana bigwi, ngira ngo murabyumva ko twakiriye mwene Mpambara, ni rwa Mpambara. Munyemerere tumukeze. Musore mwiza, ndabizi cyane ngo uratarama cyane mu nka, ukazihamagara ukinikiza ndetse ukaza kuzicutsa mu mazina yazo. Nyemerere ubanze uramutse bene Rubangukana bigwi mu mahamba, bakumve mu muhogo wawe mwiza cyane. Cyane rwose. Nkushu uragiye inyambo y'inkumbuje inkagana yo muze twigiraho abakobwa bakubita udutozo, ba nkina bagakubita udutwenge two twiza tugakwira utwana. Ngwino rugamba. Ini iwacu zankweye mutwoza ruhimbi, naho inyabyi zayarwanye mw'iriba. Ish. Ngumva yewe gatera, umbwirire tutuba, nawe umbwirire gashabana, nawe mbwirire gashabitsi, uti mubwira abazira guteba bishirira icucu n'irungu biragirira umukenke. Ngwino mara agahinda. Zankweye urugomero, burya izacu zirakamwa ngo diridiri, ayigana zikamwa ngo zigire donyi donyi. Ish. Ishyamba ryarahiye riramera, kandi abatarigenda bahiye ibirenge. Gumamagaririye agahembe karekare, nyamunira agakoza mu mutani ibikombe bigataka, ngira acumitisha iry'iburyo iry'ibumoso rigapfana agahinda, bengeri ya ngenzi. Ish. Rugamba turazigira. Ngwino mara Burya agahinda. ziraganira nk'abagabo. Iyo ni inkwama inka, naho nagenda nta cyangira. Ish. Inka zicutse bwiza iwacu zirimo Seminegwa Rukinga, Imanzi hirutirwa urubibi ya Rubangurira Miniho, n'imbizi yo mu rubumba. Ish. Irangamirwa na rubanda mu ruhango rwa Kigali, bayibwiye Yumve! n'urw'amakombe ya Ruganzu. Iyo ni N'abendaga inkoma ye. gushenguruka barahamye bubiriraho, n'uwasezeraga arahora, nabo bumvisha inkuba zesa n'abasigaye mu biraro. Ahubwo. Barankamira iyo ziturutse bambonye. Umva uko azicutsa, ukagira injisho. Kwereke Nyamigogo bacuranga mu kagandi ho ricuri. Njye narababwiye nti naho nagenda nta Ku cyangira. isonga iyo musanga izambariye ikamba, iyo ni ruzindaza mugabo, batiko bavuze imparashavu ya rushikanira mpunzi, batita uzamurisa w'amahembe azahereza. Ahubwo rero- Naracyatemiye ikirere ku mubiri gasa nk'ikirezi ku mihoho n'inyameta ya Rwakibibi, bati si umwisende rwabugira umubiri. Ish. Ntimuracyavuga iyi Imana yanogereje inzobe Yego. umubiri gasa nk'ikirezi? Reka nkibabwire, batiyitubwire yagize umugabo Kabwebwe, mukuru wa Kabweja, w'ibitugu by'ibitosho n'ibirenge bitandatu. Ntiwumva. Ayitambitse imbere. Ariko ubundi ubu ngubu hari agahinda mwajyana koko. Ati kuwe ni Umva inka sha. Erega Umva ni inka, inkuba umva nziza inka, yizeye. umva inka, umva inka. Iracumitisha iry'iburyo iry'ibumoso Yego ahiye, yembe akana kari kurengarenga ku ijuru rya Kamonyi, nturandinde ngurandinde mama, dushora n'inka kuko batazigira bashora amagambo, barayabambarira bambeshya ngo ururamba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku mariba. Narababwiye ayiye, nzarwahurira kure, nzarutegera kure, nzarutega ruhogo rw'inkima ndende y'umugongo muremure, ukazazirasanira mu nka mama. Njye nkunda amagare mufizi mama, nikundira ruse. Murabizi ntabwo njya mbigarukaho, bene Rubangukana bigwi, mujye mureka dutarame. Ndagira ngo ntize ikiganza ngushimire cyane, ndagira ngo uhuze ibiganza ngushimire utyo utyo rwose, bene Rubangukana bigwi bakwizihire. Uyu nguyu rero mugende munamukurikire kandi mubimwereke ko koko bene Rubangukana bigwi muhari. Witwa nde kuri YouTube? Bagende bakurikirane channel yitwa Inyange Culture. Baravuze ngo mukurikire Inyange Culture. Nimumukurikirane, ntago turi abashinjacyaha. Mumukurikire, mumwizihire, umufollowinge kandi mumwereke urukundo. Turahari rero, twizihirwe kandi twizihirane. Umutahira cyane ni n'umusangizo w'amagambo, mumuhamagaraze mutaramane, dore aracyari mutoya ariko ntabwo ari gito. Bakunda kuba bene Rubango kanabigwe.